Abaturage b'umudugudu wa Ramba kagari ka Musave murenge wa Bumbogo barishimira ibiro by'umudugudu biyubakiye. Umuyobozi w'umudugudu wa Ramba mu Kayirango Dile avuga ko iki gitekerezo cyo kubaka ibiro by'umudugudu bakigize nyuma yo kubona ko kwakirira mu rugo rw'abaturage bafite ibibazo byashoboraga gukwirakwiza COVID-19 bikabangamira abo muryango we ndetse n'abaturage bamugannye ntibisanzure mu kumugezaho ibibazo byabo. Umuyobozi w'umudugudu wa Ramba mu Kayirango Dire ibi yabitangaje ubwo abaturage muri Ramba bari bitabiriye igikorwa cyo kwamagana COVID-19 mu mudugudu wabo, aho yasabye abatuye Ramba kutirara ngo batekereze ko COVID-19 yarangiye, ko ahubwo uyu ari umwanya mwiza wo gushyira hamwe imbaraga mu kuyihashya kugira ngo bayirandure burundu. Igikorwa twakoze uyu munsi ni ubukangurambaga bwo kurwanya COVID-19, bukaba biri mu mihigo twasinyanye n'umurenge wa Bumbogo. Natwe nk'abamidugudu turamanuka dusinyana n'abatwara sibo bacu mu mudugudu wacu, tukaba dufite amasibo 12. Uko ari ayo masibo 12 tukaba twarasinyanye imihigo yo kubahiriza. Muri iyo mihigo hakaba harimo uburyo bwo kurwanya COVID-19 mu mudugudu wacu. Harimo ibikorwa byinshi bitandukanye, harimo kufite agasantre, harimo ibintu byo kurwanya COVID. Ese abacuruzi bacu bakora kuri kariya gasantre bambara udupfukamunwa uko bikwiye? Ese ku gasoko bambara udupfukamunwa? Abaje guhaha bambara udupfukamunwa uko bikwiye? Ese mu bacuruzi bacu baba bafite za kandagira ukarabe? Abantu ese babanza bagakaraba mbere y'uko binjira mu mabutike bagiye guhahiramo? Se neza, twabikizemo imbaraga muri iyi minsi kugira ngo tuzabashe kuza muri bukangurambaga. Ese abantu bacu bazaza biyakire hehe, bahagarare hehe, bazaba bari hehe? Nicyo twakoze kugira ngo tugerageze kubyubaka ibiro by'abaturage bazabona aho tujya tubakirira, bajye bagira aho badusanga kugira ngo dukemure ibibazo by'abaturage. Ubusanzwe mbere yuko tubona biro bino biro twakiriraga abaturage mu ngo zacu, ariko ukabona ari ikintu kigayitse cyane kumva umuturage agusanga mu rugo rwawe bakaza ari babiri batatu. Ubu ufite abandi mubana mu rugo, urumva haba hari igihe cyo kubajera. Ariko niyo mpamvu twashyizemo imbaraga kugira ngo tubashe kugira ahantu twakirira abaturage. Utugannye wese amenye aho adusanga. Twatugiye ubwo ibiro byacu byabonetse, tugiye gushyiraho gahunda buri muntu wese uzageza ajye aza amenye ngo ni uwuhe munsi bakiraho abaturage, ni ryari bakemura ibibazo by'abaturage. Gahunda ihoraho ya buri munsi yo kubakemura abaturage. Uyu munsi igikorwa twakoze twakanguriye abantu uburyo bwo kwirinda COVID. Twakoze ubukangurambaga ku isoko hose babyumvishe. Buri muntu wese watubonaga yavugaga ati n'uwigenderaga yahagararaga ati akabona ahise azamura agapfukamunwa, ukabona buri wese bimugiye mu matwi. Ibi bintu byatanze isomo ku baturage bose, ari abo twahuye nabo, ari abari mu ngo kuko twari dufite sonorizasiyo. Twakoze ubukangurambaga burambuye ku buryo umudugudu wacu ndetse n'abaturanyi bacu bose babumvise kino gikorwa, ubona ko cyabagiriye akamaro. Abaturage twaganiriye bavuga ko bishimiye iki gikorwa bagezeho cyo kubaka ibiro by'umudugudu wabo, bakavuga ko kandi ko ari imwe mu ntambwe zizabafasha gukomeza kurwanya COVID-19 bayirinda kandi bayirinda abandi, aho bavuga ko bazakomeza kuyirwanya bahana intera kandi bakaraba intoki igihe bazaba bahuriye ku biro by'umudugudu wabo. Igikorwa cyo kwamagana COVID-19 mu mudugudu wa Ramba cyitabiriwe n'ingeri zose, aho bakoze urugendo ndetse n'ibiganiro bigamije kuyihasha. Iki gikorwa cyitabiriwe n'abagore, abagabo, abasore, abakobwa ndetse n'abana nk'ikimenyetso cyo gushyira hamwe mu guhashya COVID-19. Abaturage bavuga ko ibiro by'umudugudu byabatwaye asaga miliyoni 3.
bw'iwacu.